Ntuzansige njyenyine. Isi yanjye yose yuzuye wowe gusa. Iyo udahari, ibyishimo bigenda nk'umuyaga, umutima ugasigara mu kirere kitagira izuba. Nibera mu nzozi turi kumwe, aho inseko yawe iba nk'urumuri, aho ijwi ryawe rihinduka indirimbo ituma umutima wanjye uhumeka amahoro. Niyo nsinziriye, sinifuza gukanguka, kuko gukanguka bisobanuye kubaho ntari kumwe nawe. Mba mu nzozi zanjye nawe, ntundekere mu mwijima n'irungu. Mbabarira, ntuzansige njyenyine. Mu maso hawe huzuye ukuri gusa, nk'indorerwamo igaragaza umutima wanjye. Iyo udahari, isi yose yuzura umwijima gusa, nk'inzu ifunze umuryango yose nta mucyo. Ariko iyo uje, uranganiriza, irungu rigahita rishira, umutima ukongera kwibuka inseko. Mbabarira, niba ushaka ko mbaho, ntuzansige njyenyine. Niyo nagusuye, sinifuza gutaha. Iyo duhuye, mpindura gahunda zose, isi yose nkayishyira ku ruhande, nkavuga nti: "Uyu mwanya ni uwawe," kuko nzi neza ko ari wowe shoferi w'umutima wanjye. Uba ujyana aho ushaka, nubwo inzira yaba ndende, nubwo yaba igoye, nubwo yaba itazwi, nzagukurikira. Uri nk'umubavu umpumurira neza, uri nk'umuyaga woroheje uhuha mu mutima uremerewe, uri isoko y'amazi ituma umutima wanjye utoha. Nzagukunda ibihe byose nkiriho, mu byishimo, mu marira, mu ntsinzi no mu bihe bigoye, kuko ari wowe wabaye igisubizo cy'ibibazo byanjye. Niba isi yanjye yakongera kuzura ibyishimo, nzabyishimira nk'impano iva mu ijuru, kuko aho uherereye hose, umutima wanjye uzahora uvuga ijambo rimwe gusa: "Mbabarira, niba ushaka ko mbaho, ntuzansige njyenyine, ntuzansige njyenyine, ntuzansige njyenyine."